Kubona mbona Yesu ku musaraba. Abambye ku musaraba. Ubwo nahise mfukama hasi nuko ndarira. Nayi uriya ni Yesu wambambiwe. Yego se. Nari mpetse urukapu runini mu mugongo. Bakunzi ba Kavava Official, nongeye kubasuhuza, karibu karibu. Karibu kuri Kavava Official nkuko bisanzwe. Nsanzwe mbagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye. Ubushize ndumva narabaha ikiganiro kivuga ku rubyiruko, hanyuma mbaha ikiganiro kivuga ku miryango, nanone ndongera mbaha ikiganiro kijyanye no kwihangira imirimo n'abakozi bo mu rugo sinabibagiwe nabavuzeho, navuze uburyo ki tugomba kububaha, ni abana beza tukabaha agaciro, baradutekera bakaduha ibiryo bakatugaburira, nababwiye ko mugomba kububaha kandi mukabaha agaciro. Uyu munsi nabazaniye icyo nakwita agashya. Nabazaniye umuntu mushyashya mutari musanzwe mubona. Ni umuhanzi, araza kubibwira ababwire byinshi akora, ariko nubwo atarangeraho, ariko mu kanya arabaje, araje kugira ngo abereke nawe ibikorwa bye. Nari nababwiye ngo umuntu wese ufite gahunda yo kugaragaza ibikorwa bye, cyangwa se ufite gahunda yo kugaragaza impano ze kugira ngo tuzizamure, nari nabasabye ngo aze hano kuri kamera cyangwa se abivuge muri comment tumufashe kuzamura impano. Uyu munsi rero hari umuntu wabashije kwigaragaza ufite impano, kandi namwe mumufashe kugira ngo impano ye tuyizamure. Afite channel, araza kuyibabwira, afite ibihangano, afite ibintu byinshi yakoze, arabibabwira, hanyuma mumusapotinge, mukore subscribe, mukore like, mukore share, hanyuma tuzamure impano ye. Tugiye kumwakira rero, ni umukozi w'Imana. Uyu munsi tugiye kubashyira mu mavuta, ni umukozi w'Imana bamwita ariko arivuga nawe ndi bumuvuge. Reka tumwakire hano kuri kamera za Kavava Official, aze abagezeho ibyo akora, abaganirize, ababwire ibintu byinshi, hanyuma namwe karibu. Muraho neza. Yego. Amakuru? Amakuru ni meza. Watangira wibwira abadukurikiye? Yego. Nitwa Turikumana Elias Inyasi. Yose ni ayanjye. Mpamvu yose ari ayanjye kuko mwirangamuntu ubundi amazina ababyeyi banyise nitwa Turikumana Elias, ariko mwirangamuntu banditse Inyasi. Ubwo rero niyo mpamvu yose ari ayanjye. Elias Inyasi yose nayanjye nta kibazo. Karibu Inyasi, turakwakiriye hano kuri kamera za Kavava Official. Murakoze. Nizere ko ugiye kudususurutsa. Yego nta kibazo rwose. Okay. Abakunzi bacu mwamubonye Elias Inyasi afite n'inyinya. Arabasekera kahave abaririmbire mva. Ahubwo ntimurangare cyangwa muhumbye. Elias, ubu rero twakwakiriye hano kuri kamera zacu. Ugiye kutwibwira, wanarangije kubitubwira kwanza nta nubwo ubisubiremo, ariko uburyo ki nshaka kutwibwiramo, sibyo? Nshaka ngo utubwire kuva hasi, kuva mu mizi, sibyo? Ngewe namaze kumenya ko uri umuhanzi, uri n'umukristo, uri umukozi w'Imana, sibyo? Ariko uri n'umuhanzi ushaka kuzamukira mu Mana. Yego. Abakozi b'Imana mube hafi, kandi n'abatakorera Imana ndabizi yenda be, ariko nta n'udakorera Imana da, twese dukorera Imana. Niba utanayikoreraga ndagira ngo uze gufashwa n'ibihangano bya Inyasi kugira ngo nawe agushyire mu mavuta ugire icyo uhinduka cyo ubu umuntu mushya. Reka tuba ariko tubibona. Inyasi, turagira ngo tuvire mu muzi, utubwire ese igitekerezo cyo guhanga cyaje gute? Ubundi kuntu igitekerezo cyo guhanga cyaje byaturutse nkiri umwana mutoya. Nkiri umwana byose nanyuzemo, igihe cyarageze numva nkunze abarokore bitewe n'indirimbo baririmbaga. Bararirimbaga, twajyaga ahantu habaye konseri bakaririmba, bagashyiramo ibyuma, bakabyina, bagahimbaza Imana, nanjye nkumva ndafashije. Ubundi nkajya njya kureba rero ahantu habereye konseri, numva nanjye ndabakunze. Uhageze se warihaniye cyangwa warataze? Oya, narahageze ubwa mbere, ndagenda nkajya ndahagera, nkagenda bitewe nuko nakubwiye ko nabangaga, narahageraga nabareba nuko nareba ibyo barimo, wenda bafashijwe bari kuzura umwuka wera, nkaseka nkirukanka, nibi byo ni ibiki none naba nabasazi, biriya ni ibi. Nuko igihe kigeze rero nza. Kubona ndi nijoro ndyamye mu nzozi, ngiye kubona mbona Yesu ku musaraba, abambye ku musaraba. Ubwo nahise mfukama hasi nuko ndarira, uriya ni Yesu wambambiwe. Nari mpetse urukapu runini mu mugongo, ndi mu nzozi, numva ruranyunyugushiye rwikubise hasi, mpita mpaguruka. Ni urw'ibyaha. Ahubwo nabimenye nyuma, maze kumenya kuntu umukristo yageze ku musaraba, nuko igikapu kikavuva mu mugongo kikikubita hasi, ndavuga nti ntuyu ni njyewe nanjye nuko narinduye. Rwari urw'ibyaha rero. Uhereye uwo munsi numva ndaruhutse, ngize amahoro yo mu mutima, nkomereza ko njya mu barokore rero ndakizwa. Urakizwa, urihana bya byaha byose wakoze, urabisuka. Ndabisuka, urabirangiza, urihana burundu, ndihana, ndamara amazu. Uba wakiriye agakiza. Banakiriye agakiza. Nuko rero nyuma yo kwakira agakiza, njyewe nagiye kubona mbona kuri YouTube channel yitwa Elias Inyasi Official, kambisubiremo neza, Elias Inyasi Official, mbonaho indirimbo yawe. None se igitekerezo cyo guhanga cyo cyaje gute? Nyine nakubwiye kuntu byatangiye ndi umwana muto, ubwo namashije gukizwa numva impano ikomeje kunyakamo, biteko nahise njya no muri korali, kuko kuririmba numvaga mbikunze cyane. Ya muri korali nkajya ndabahimbira indirimbo, bakaririmba, mbadirija wa korali, ukazandika bakaririmba. Nyine narazihimbaga nkazandika nkazibaha muri korali. Nuko cyane ko ziraririmbikitse. Cyane ko nahise mba nadirija wa korali. Urakanazidirije izo ndirimbo. Nkanazidirije. Nuko nyine ngiramo igihe kigeze nkajya ndagira izo mpa korali, nkagira n'izo ndirimba ku giti cyanjye. Nuko ngo ubu hari n'izindi ndirimbo wagiye usohora ukaziha korali? Zirahari. Nagiye mpa korali. Zirahari. Noneho rero nuko nawe uravuga uti ndumva nshaka ubutumwa bwanjye kubusangiza abanyarwanda muri rusange, ariko mbicishije noneho kuri YouTube channel, ku rubuga nkoranyambaga. Nuko iyo ndirimbo uburayanditse ndetse ibiranasohotse, narayiboneye. Ahubwo noneho ndagira ngo turirimbiraho gato abantu mutarumva indirimbo ya Elias Inyasi. Mwabyumvise ubuzima yanyuzemo, uburyo yatangiye, uburyo yakoranye n'imyuka mibi, arihana, arakizwa, yakira agakiza. Uyu munsi ni n'umuhanzi kandi n'umukozi w'Imana. Ubu rero agiye abantu mutarayumva aturirimbireho gatoya, abasogongezeho, hanyuma munyarukire kuri YouTube channel ye yitwa Elias Inyasi, muyirebe yose irambuye muriwe n'amashusho ya Inyakaribu. Duheho gatoya gatoya. Iravuga ngo ntikoze isoni, niryo zina ryayo. Twagiye. Nawakoreye Imana ngo imukoze isoni, nawayiringiye ngo imutererane, yemwe abacunguwe nimuze dufatanye, tuyihe icyubahiro irayikwiriye. Nawakoreye Imana ngo imukoze isoni, nawayiringiye ngo imutererane, yemwe abacunguwe nimuze dufatanye, tuyihe icyubahiro iragikwiriye. Jye n'inzu yanjye we tuzayikorera, yadukuye habi twari dupfuye pe, Yesu araseruka araturwanirira, adufata ukuboko aradutambutsa. Jye n'inzu yanjye we tuzayikorera, yadukuye habi twari dupfuye pe, Yesu araseruka araturwanirira, adufata ukuboko aradutambutsa. Yemwe abageragezwa ngaho nimuhumure, Yesu yaranesheje azatuneshereza, amanuwe no kurwana intambara ngo adutabare, uwo yafashe ukuboko ntabwo ajya murekura. Yemwe abageragezwa ngaho nimuhumure, Yesu yaranesheje azatuneshereza, amanuwe no kurwana intambara ngo adutabare, uwo yafashe ukuboko ntabwo ajya murekura. Nabyumvise. Yereka. Indirimbo nziza, ufite indirimbo zirimo ubutumwa. Njyewe ndirimbo indirimbo zawe. Yego. Sibyo? Ahangaha tuhakura ibintu byinshi kuri YouTube channel, ni ubutumwa bwinshi buhaca, ni inyigisho nyinshi tuhakura, tuhigira ibyiza kandi bishimishije. Niyo mpamvu Inyasi nawe yadusuye kugira ngo adusangize. Mwakoze cyane, turabakunda cyane. Mwakoze gukurikira Elias Inyasi Official kuri Kavava Official. Ni karibu nahuta, ariko aransabye ngo nk'umukozi w'Imana Elias Inyasi umukozi w'Imana, ahangaha ntabwo yagenda adasenze ngo kabone niba nagira ngo Inyasi ntacyo, sibyo? Ngo dusengere, udushyire imbere y'Imana, idufashe natwe twihane tuve mu byaha dukizwe, sibyo? Twakira agakiza natwe dukorere Imana nkawe. Yego, ntabwo twarangiza tudasenze, dusabira n'umugisha abantu badukurikiye, dusaba Imana kugira ngo nabi bakomeze, tujye dukomeza kubana neza kandi Imana itwishimiye. Karibu rwose ngaho dusengere. Turagushimye Mwami Yesu, tugushimiye ko wakomeje kubana natwe muri kino kiganiro. Izina ryawe nirihimbazwe. Dusaba umugisha badukurikiye bari mu mpande zitandukanye kugira ngo bahe umugisha, kandi Mwami iki kiganiro tugize gihindura imitima ya benshi. Urakoze, ndagushimiye. Cyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane kudukurikira, naho ubutaha. Bye bye.